Perezida w'u Burundi yongeye kurikoroza, avuze amagambo akomeye imbere y'abaturage, ababwira ko ntakuryama, ngo bagomba kwitegura intambara n'umuturanyi wabo avuga ko ari u Rwanda, akoresheje amagambo yo kwishongora. Ahabwiye Abarundi ko ngo kuva kera Abarundi bahoze batsinda u Rwanda. Bajya turazinanye aho ndi mu Bugesera, murazinanye kuva ku ntwaro ya cami batigeze batunesha. Hano yakomezaga avuga ati: "Abo ngabo bo turaziranye." Yavugaga ngo ubwo u Rwanda, ngo kuva ku ngoma ya cyami ntabwo abasirikare b'u Rwanda bigeze batunesha. Uyu ni perezida w'u Burundi, yari ari mu baturage ari kuvuga ijambo. Komeza wumve neza witonze. Yavumye Abakongomani bose, avuga ko bari gupfa nk'ihene, ashaka kugaragaza ko bananiwe kwirwanaho. Yavumye Abakongomani bose, avuga ko bari gupfa nk'ihene, ashaka kugaragaza ko bananiwe kwirwanaho. Abarundi twese ntituzokwemera ko dupfa nk'Abanyekongo. Hano noneho yanagezeho asa nk'urengera, atangira kumera nk'aho ashinyaguriye Abanyekongo, cyangwa se nk'aho ari abantu asuzuguye cyane, kuba ngo Abanyekongo twe ntabwo twapfa nkabo. Umva amagambo hano, ati: "Ntabwo twagapfa nk'Abanyekongo twebwe." Tuzokwemera ko dupfa nk'Abanyekongo, tuzokwemera ko dupfa nk'Abanyekongo. Nyuma y'ibyo yari amaze kuvuga, abantu bagiye bavuga ibintu bitandukanye. Bamwe bati ni ubushotoranyi ari gukora ku gihugu cy'u Rwanda, cyane ko yabivuze nyuma yaho yavuze ko ibiri kubera muri Kongo ngo bishobora kuzarangira bivuye mu intambara y'akarere, ahashinja u Rwanda ngo kuba nyirabayazana w'iyo ntambara. Yavumye Abakongomani bose, avuga ko bari gupfa nk'ihene, ashaka kugaragaza ko bananiwe kwirwanaho. Yavumye Abakongomani bose, avuga ko bari gupfa nk'ihene, ashaka kugaragaza ko bananiwe kwirwanaho. Abantu batandukanye kandi batinze ku magambo yakoresheje ku gihugu gituranyi cya Kongo, aho yagaragaje ko badashoboye, ngo bapfa nk'ihene, ngo kandi ari abantu b'abagabo, yarangiza akagerekaho no kubavuma, ibintu benshi banenze, bavuga ko yabaye nko kwishongora kuri mushuti we Tshisekedi, perezida wa Kongo. Yavumye Abakongomani bose, avuga ko bari gupfa nk'ihene, ashaka kugaragaza ko bananiwe kwirwanaho.